Allo. Twisigaye mbona ukubiye. Gute se, Kavu? Mukeye ngo wanyuzeho uri kumwe na cya gikobwa cy'igituku kimwe gicuruza umushari hano hepfo. Umva ya magambo yawe, iyo utamentioninga akantu k'umushari ukavuga igituku gusa, byari bugutwara iki? Okay, ngaho sorry mwana, gusa nabonye uri kwitamika da. Cyane erega, iyi vizo nakwisondeka. Kwisondeka se nk'ukuwe? Ndavuga bya gifiyanse. Ikimbabaje ni uko kigiye kugutera sida. Yampaye. Allo. Allo. We, twihuriye se mwana? Nibereye santere, ukubizi najya he? Umva ye, atwi wowe n'ububwa mupfana iki? Ngo njye ni iki? Wowe n'ububwa aho imyaka 20 ukiri mabya, ubwo urumva wowe uzikorera ubukwe? Umva ye, uzi ko wabyibagiwe, gahunda ni yayindi. Ngo yo kudakora ubukwe? Cyane rwose. Wabonye utoroka umukobwa wa Pasikari akureba kwa majoro, uramukuraho imbwa yiruka. Yampaye. Uriya. Allo. Allo. Twibyifashe bite se bro? Fresh kazu. Twizi ko papa yambwiye ngo wongeye kwikopesha andi mandazi. Ni agapaki ka denji garagaye twishe. Mamaga twiye amandazi naza kumera mu nda nyabu. Sha mwana, byihorere, uku ni ukoroshya ubuzima ko mu mujyi. Ngo ubworoshya, ahubwo murabukomeza. Ubwo se ushatse kuvuga iki, kazu? Ari amadeni ya papa wishyizemo, iminsi wamuhaye niyarenga uzamera umurizo ku kibuno. Allo. Allo. Turibazi ko wateye inda mushiki wanje mwana. Serious? Sérieux nyine, ntabwo uzi umuruho wamuteye. Sha mwana, nabyo umuhuro wanjye. Kandi wowe wabona wishimye ko wamuteye inda? Narishimye cyane rwose. Ikimbabaje ni kimwe. Ni ikihe? Ni sida yaguteye. Allo. Allo. Twizi kuri injajwa y'umuhungu mwana. Byagenze gute? Ariko mwajye mugerageza basi mukavuga icyongereza mwiza. None se nyine mbwira, navuze ibiki? Uzi ko cyagiye wasanze turi kurya, wahise uvuga ngo tugire support ngo kuri food corps turimo. None se ntabwo ari byo? Oya, nibyo. Hanyuma se murambaza iki? Aho ubera igicucu hari aho uzasaba ko bakwica ugira ngo uri gusaba ibyo kurya. Yampaye. Allo. Allo. Twizi ko nta n'isoni ugira mwana. Nakoze iki? Erega mu kanya ndakubonye n'ibibonjuru pari bibi watomagiye ngo uje gutereta Kevin. None se ubona bitashoboka? Ngo bishoboka? Wese ubona wabishobora? Nabishobora se nyirakagobwe? Birenze nako, ariko sha wikanze ubuceri bwo mu kiyedi uguzemo itiriningi, none urasaze ngo ushaka gutereta mu rugo. Ahasigaye kazu mwiyame. Aho naguciraga ku mayange, niwagaruka viya azakuvunira umuheto. Allo. Allo. Ariko twizi ko wagira ngo ufite speed governor mu kanwa. Byagenze gute? Sha, cyo kuzariya niyo bavuze amaco y'inda kabisa. Ese kavu, wambwiye ibyo bintu mwana? Uribuka cya gihe uje kuguza Bosco wo mu rugo? Uravuga goroba se? Aho uzi ko wavuze amagambo nk'icy'umunani kugira ngo akunde kuguriza 500 zonyine. Cyane rwose, iyo navuga rega ntabwo mba namukuyeho. Nuko ye, cyokoze Imana y'ibigurisha umwuka, wazaza ugera kuri sitasiyo wapfuye kare.